nk'uko bikunze kugaragara abantu benshi ntabwo bakunda gukora imyitozo ngororangingo kandi nyamara abahanga mu by'ubuzima bakagaragaza ko ari ikintu cy'ingirakamaro ku mubiri ibi rero ugasanga rimwe na rimwe turabizi ariko mu by'ukuri imbaraga zo kubyuka ngo ujye gukora siporo bikaba ikindi birashoboka ko waba ushaka kugabanya ibiro birashoboka ko waba ushaka gukomera cyangwa se waba ukora siporo kuko zigufitiye umumaro ariko ukabura urukundo cyangwa se ubushake bwo kubyuka mu gitondo bujya muri siporo wakora iki rero uyu munsi tugiye kugaruka ku bintu wakora kugira ngo ubashe kugira ubushake bwo kwitabira siporo icya mbere ugomba kubanza kwibaza uti kuki inyine gukora siporo ahanini iki gisubizo nukibona bizakorohera nuba ufite intego bigushoboze kuzayigeraho ushobora kuba ushaka kunanuka ushobora kuba ushaka gusa neza ushobora kuba ushaka kongera igihe ubuzima bwawe bushobora kumara ndetse n'ibindi byinshi byatuma ukenera gukora siporo bityo rero ibyo bizakubera imbaraga bityo utangire gukora siporo uzingo ndashaka kugera kuri iki ikindi ugomba kuzirikana ko siporo atari igihano iyo ukoze ibintu bitakurimo ntumare igihe kirekire ubikora hari benshi batangira kujya muri za jimu kujya gukora joggingo ariko hari igihe gishira bakabereka kugira ngo umare igihe kirekire rero ukora siporo ntukabikore usa n'uhatirijwe cyangwa ubitegetswe kuko ubifata nk'igihano ahubwo ubikore kuko ubikunze kandi ubishaka ikindi buriya biba byiza iyo hari umuntu ugutera imbaraga na kuraje byo gukomeza gukora siporo kuko iyo muri babiri cyangwa benshi aho umwe ananiwe abandi bamufasha gukomeza kugera ku ntego bihaye bikaba byiza kurushaho iyo ari abantu batajya baguca intege bityo rero aha ntituvuga ko ukeneye gukorana umuntu siporo n'inshuti yawe ugomba no kwita utekereza ko niba nta n'uwo ufite ushobora gushaka umuntu wabigize umwuga ukamwishyura umuturena uzagufasha kugira ngo ugere ku ntego yawe wiyemeje bityo najya abyuka mu gitondo aguhamagara ngo tujye muri siporo bizatuma umubiri muhakanira, ndetse anagufashe kugira ngo ubishyiremo imbaraga abe nk'umwarimu wawe ikindi kandi ujya umenya guhitamo siporo wumva yakorohera iyo utangiye gukora siporo ari ukwigana abandi bishobora guhita biguca intege byaba byiza rero uhisemo siporo yakorohera kandi wumva ukunze kurusha uko wakora siporo runaka ngo ni uko ari inshuti zawe zikora bityo rero ujye ugisha inama abahanga babizobereyemo bakugira inama ya siporo nziza igendanye n'umubiri wawe ikindi kintu cyagufasha gukomeza gukunda siporo ujya ugendana imyenda kabugenewe ya siporo urya akenshi dukora ikosa ryo kumva tutagendana imyenda ya siporo bityo impamvu zo kuvuga ngo ntabwo nyikora kuko nta myenda mfite ariko iyo wayitwaje mu gikapu cyawe ushobora no kuva ku kazi kare ukahita uhitira muri siporo cyangwa se ukaba wabona umwanya aho kugira ngo upfe ubusa nawe ukajya muri siporo bikakorohera cyane kimwe n'uko ushobora guhitamo gutaha ukora ka siporo ko kwiruka ukagera mu rugo bitakugoye kurenza uko wari buze kubigenza iyo uza kuba nta myenda ufite ikindi kintu cy'ingenzi ugomba gukora ugomba gukora siporo witonze gahoro gahoro iyo wihutiye gukora siporo vuba bica intege ndetse bikanarwaza umuntu wazikoze yiruka buriya bahangaga bemeza ko umuntu ugitangira gukora siporo atamenyereye kimwe n'iyindi mirimo imwe n'imwe mu bihe bya mbere yumva afite ububabare ibi rero ni ibintu bisanzwe kuko uba ukoresha umubiri ibintu utamenyereye kugira ngo bishirireho ihangane ibyo bihe bya mbere ubumenyereze iyo myitozo ntihashire igihe uzajya wumva nta kibazo na kimwe ufite icyumweru kimwe gusa kiba gihagije kugira ngo umubiri ube wamenyereye izo siporo ukora ikindi kintu kizagufasha kugira ngo siporo uyikunde ni ukwandika ku murongo icyo siporo ikumariye abahanga bemeza ko uko wanditse ngo izi siporo zizafasha kugera kuri iki ndetse kuva natangira kuzikora amaze kugera kuri ibi byorohera cyane umuntu gukunda siporo ndetse akumva ko azajya azikora buri gihe ariko akenshi ikindi kintu bagira inama ni ukwihemba mu gihe ugize icyo ugeraho niba ukoze siporo ukesa agahigo ko gukora ibirometero runaka ihembe niba wesheje agahigo ko kumara iminota runaka muri siporo ihembe ushobora gufata kandi ukajya nko kwigurira imyenda mishya ijyanye n'uko umubiri wawe utangiye kungana ushobora kuba hari ikintu runaka wakwa waba waribujije kuri uwo munsi gutyo gutyo bikagutera imbaraga zo kurushaho gukunda siporo icyo dusojeho ni ugufata indyo yuzuye abantu benshi rero bakora siporo kuko babona nta kivamo iyo hashize iminsi barayitangiye batangira kurya uko babonye bavuga ko nta kintu gusa kugira ngo ubone impinduka bisaba kurekeraho kurya ibintu bimwe na bimwe byongera ibiro aho gufata bike umubiri ukeneye ibindi ukaba ubiretse ibi rero iyo bifatanyijwe na siporo hagaragara impinduka nyinshi cyane cyane mu mubiri mu kindi gice kiriya videwo tuzagaruka ku biryo bigiye bitandukanye umuntu agomba gufata iyo avuye muri siporo